nimuhaguruka Imana iradukeneye nudahaguruka ndahaguruka n'abana banjye ndagira ngo mbabwire turi muri cyagiye akayunguruzo karimo gukora ndahaca mpabona abashumba mbona abashumba bari muri rwaserera bameze nk'abari muri cosmos bameze nk'abantu bari mu marushanwa yo kuvuga ndabitegereza ndavuga ntaba bapfapfi yabaga bamenyaga igihe turimo mukanguke reveyevu mukanguke yakada ntabwo barasinziriye bantu bari mu bimansuro barimo kumansura haba Yehova bati nimukanguke bati turi kumansura biraturyoheye yo bati nimukanguke bati rekareka ikirahuri kiraturyoheye bati nimukanguke bati woya we bati nayo ufite kirabu bati yo bati gare ngo kunyonga ngo igare ndirimbo z'abapagani ngo kunyonga mupagani w'iryo gare uzari nyongeraho ko kawe kagaragaye Mbahaye ikaze nshuti bakunze mu mavuti TV online nizeye ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi ndabashimira cyane mwe mwese mumajije kutugaragariza ko muri nshuti nyanshuti burya ngo nshuti nziza wibonera mu byago cyangwa se mu makuba ni bisabye burya ngo umuntu utaragira ikintu agwa burya batagukunda mwe rero mwarabitweretse mukora subscribe nabandi turabizi ko mudukunda ariko hari n'igihe hashora kudukurikirana abantu batazi neza uburyo babikoramo kuko no buryo kugira ngo tumenye neza umubare w'abadukurikirana ariko ujya handitse subscribe nakajambo kari mu ibara ry'umutuku ukagakirikaho ukahitubona n'inzogera ukabona handi ahantu handitse ngo all ukahakirika icyo gihe icyo bigufasha ni iki nuko buri kiganiro cyose dukoze wowe ubona notification tukimara kukigeza kuri YouTube ako kanya ntabwo bigusaba kumenya niba twakoze cyangwa tutakoze gusa wowe ibyo dukora byose uhita ubibona uba update ako kanya nicyo rero bigufasha niyo nyungu bikumara nicyo bikumarira ntabwo bigutumwanya wo kujya gushakisha umara amamega yawe kuri telefone burya nicyo mugomba kumenya ukora subscribe bigabanya economy nako byongera economy yawe ya mega no mu buryo bwo kugira ngo umenye mega ukoresha nizere ko rero mugiye kubikora kandi turabizi ko mutwumvira hanyuma rero nkuko twakunze kugenda tubibagaragariza tunabibabwira ikiganiro ibiganiro byacu bishingiye cyane cyane bishingiye kuyoboka mana bishingiye kuri politike bishingiye ku myidagaduro ibintu byose turabikora kugira ngo entertaining abantu babashe kuryoherwa tubigishe to educate tubigishe to inform tube informing tubabwira makuru cyane cyane ka yacu yo anashingiye ku isoko ni source of information nuko ngo nayo ku isoko nicyo ashingiyeho nkuko rero twabibabwiye cyangwa se twabibasezeranyije tuzatubashakira abantu babadufasha muri ibyo biganiro nako twabyishoboza twenyine kuko ubumenyi bwacu ntabwo twemera ko twiga twemera kwiga twemera kwigishwa kugira ngo natwe tubone icyo tubaha kandi cyiza kibafasha namwe imbere ya kamera yo mavu TV rero muri kwabona umupasteri reverend pasteri Rwema araje adusuhuze mwongere mwumve ko agitera icumu mu minsi ishize rwose abantu barashimye ikiganiro wabahaye baravuga batari ko yazagarutse akongera katuganiriza ko byaba byiza dushimye imana rero ko wagarutse kandi imana ihabwe icyubahiro kuba waje pastor suhuza abantu rero badukurikiye uyu munsi ni ku cyumweru hanyuma nabahesha umugisha mu ijambo ry'Imana ya murakoze mu Bafu TV online turayikunda dukunda ibiganiro byanyu kandi dukunda uvugizi bwo mukora dukunda umurimo mukora w'itangazamakuru turabashimira cyane dukunda kubakurikirana tugenda twumva tubonaho icyerekezo cyo muganamo kandi cyiza Imana ibaho umugisha nshuhuje buri muntu wese unteze amatwi ubasha kumva ikinyarwanda aho uriho hose kuri iyi si aho herereye waba uri mu majyaruguru y'iyi si burengerazuba bw'iyi si amajyepfo y'iyi si n'iburasirazuba ndasuhuza abanyarwanda ndasuhuza itorero ry'Imana Imana ibaho umugisha uyu ni umunsi w'icyumweru ni umunsi twakagombye kuba turi mu nsengero turimo kwidagadura tuvuga gukomera kw'Imana tuvuga imbaraga zayo rero nk'uko mubizi turi mu gihe gikomeye igihe kigoye isi cyo kwirinda coronavirus turimo twese turareba uburyo kitwarwanya iki cyorezo turafatanya n'inzego z'ubuzima inzego z'ubuyobozi zidukangurira kandi zidushishikariza kugira ngo twirinde iki cyorezo n'ikwirakwira ryacyo uwo mwumva uwo muteze amatwi ni umugaragu w'Imana mwene so Rwema Fidel Ninzi Niwe rero tugiye kuganira kandi
nkuko wenda ubushize twa wadukoreye mu ngata ukatubwira ibyo twakubazaga ukabidusobanura abantu rero bageze amatsiko yo kongera kumva ijambo ryawe waje rero wahageze turabigushimiye cyane hanyuma wenda duhereye ku kigano twakoze ubushize hari abantu bavuze batari ko se haracyaboneka aba pasiteri bavuga ijambo ry'ukuri nk'aba ngaba baracyariho ngira ngo nawe comment waraze somye pasiteri muri comment wagarukaho muzaje kuri kirya kiganiro ni nk'iziye ya donc iyo uvuga ukuri kandi ukavuga ibintu biriho byanga bikunda ntabwo umuntu ananirwa kuvuga ati wara ukuri ukuri niko kuri ko twari dukeneye ndizera rero ko commentaire narazibonye nziza harimo na commentaire wenda zica umuntu intege ariko ibyo byo ntabwo ubyitaho donc iyo ufite icyo wemeje iyo ufite icyo uzi iyo ufite ukuri kuvuga ukuri kuraryana bayigabo iyo umuntu avuga ukuri hari umuntu ushobora kuvuga ati ko se uyu muntu ukuri ko ya too much akavuga ko wenda birenze ariko noneho iyo uvuga ukuri ndumva ntabwo ugira ndumva uravuga uti icyo ndimo kuvuga cyo nyihagazeho mfite evidence mfite ibibizibiti bimenyetso by'ibyo mvuga donc cyane ko inkitoro ry'Imana dukwiye guhaguruka muri iki gihe kigoye iki gihe tubona cy'ubwami bwa gishitani buhagurukiye isi tugomba guhaguruka tugasenga ako nakamaru kacu ariko kandi tugomba no gukora ubuvugizi Imana iguhumugisha urakoze cyane hanyuma uragira uti itorero rihaguruke ariko mu byukuri gusenga muri iyi minsi biragoye haracyari imbogamizi nyinshi haracyari uburyo bwinshi bugoye kuba abantu batari kubona uburyo bwo guterana gusenga a distance urumva hajemo systeme yo kuvuga ngo abantu basengere kuri za WhatsApp biriya bintu birahuza gute kugira ngo bibyare imbaraga zituma abantu babasha guhangana n'ibibazo sifite babasha guhangana n'ubwo bwami bwa shitani ni buhari ubwami busa nkaho buri kugana muri mu buhanuzi bwa Bibiliya yugiye mu gitabo cy'ibyahishuye bakwereka uburyo ingoma uburyo ubwami ukareba n'igice tugezeho urakibona ukabona ko isi yugarijwe mu byukuri barabikora bate n'ibi bishye ntabwo ubona ko iki cyorezo cyo cyaje guca intege abantu basenga ya hari cyo ngira ngo nkusubize donc ziri akasidoro zo twubatse ziri ya nsengero zo mubona hariya donc urusengero rwa mbere bibiliya ivuga ni umutima w'umuntu ni mu mutima rero ntabwo mvuga ko niba bafunze hariya insengero bivuze ko bafunze n'urwo mu mutima no kandi kuzifunga kuba bavuze bati nimwe mwirinze n'isi yose turimo turabibona aho itorero ry'Imana ririmo kunyeganyezwa nk'uko cyagihe Yesu Kristo yavugaga aravuga ati kandi itorero ryubatse ku rutare umuntu rero wubatse ku rutare umuntu ufite itorero mu mutima we umuntu ufite agakiza muri we ndakubwiza ukuri ko arimo aravansa akomeje kusenga akomeje kumanika amaboko akomeje gutega ibiganza akomeje gusenga ndagira ngo nkubwire igicaniro cy'amasengesho ku muntu uzakamara uko gusenga ntabwo yacecetse ntabwo yagize wenda impu ikimuhangabanya no mu rugo iwe ashobora guteranya uko niko dusenga ubwira umugore n'abantu ati noneho twicare dukora amateraniro noneho n'abantu wenda inshuti zanyu zikabakurikira online zikabasabakurikira kuri social media dukoresha rimwe na rimwe n'aya mateleviziyo yanyu tujya no ku maradiyo tujya henshi tukavuga ubutumwa tukabwira abantu ko bari mu gihe kigoye ariko noneho icyo gihe kigoye bagomba kwambara imbaraga. Bibiliya niko itubwira iratubwira ngo mwambare imbaraga. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kubwira rero buri muntu wese ushobora kwitwaza iyi COVID-19 akavuga ati nige ngewe ntabwo nagiraga gutya nanezerwaga iyo bateraga amagakorasi nkaceza nkagira gute no ndagira ngo nkubwire no mu rugo rwa ugomba guhimbaza Imana ugomba gusenga Imana ni gihe tugomba gusenga banyarwanda banyarwanda kazi inshuti zacu abumva ururimi rw'ikinyarwanda ndagira ngo mbabwire ni gihe tugomba guhaguruka tugahagarara tugasenga Imana Imana ishimwe cyane tugahaguruka tukambara imbaraga ijambo ry'Imana ndatubwira ngo abasore b'imigenda bazagenda baruhe bazananirwa rwose ngo ariko abamenye abafite Imana yabo ngo bazaguruka bazagurukisha amababa yabo nk'ikizu donc igihe cyo gukora kw'Imana ni iki ngiki igihe cy'Imana kurimo gutoranya umuntu nka Dawidi ndagira ngo nkubwire turi mu gihe Imana irimo gutoranya
reka mbabwire barokore reka mbabwire ba Kristo twagiye twumva ubuhanuzi buvuga ngo akayunguruso hari giye twasenze turimo kwinjira mu mwaka umwe twakoze overnight Imana iratubwira ngo itorero ryanjye nzanya akayunguruso ngo buri muntu wese ako kayunguruso kazagira gute ngo kazamucaho Imana ishimwe cyane ndagira ngo mbabwire turi muri cyagiye akayunguruso karimo gukora akasengeja akayunguruzo karimo karakora karayungurura umukristo karimo karayungurura umukristo nyawe karimo karayungurura umupastor nyawe karimo karayungurura archbishop nyawe karimo karayungurura bishop reverend karimo karayungurura evangelist runaka karimo karayungurura umuntu runaka mu rwego rwe mu buyobozi bwahagazemo karimo karamuyungurura umukristo ndagira ngo mbabwi turi mu gihe Imana irimo gutoranya turi mu gihe Imana igiye gutoranya ba Dawidi turi mu gihe Imana irimo gutoranya abashumba b'ukuri turi mu gihe Imana irimo gutoranya kwitorero rya Imana irahagurutse kugira ngo itoranye haleluya ishampo ry'Imana ratubwira bamwe bamaze kurambirwa bamwe bamaze abantu basubiye mu abacerezaga Imana babyiniraga Imana basubiye mu byaha basubiye gukora ibyaha babitwaje icyorezo ndagira ngo nkubwire nawe ako kayunguruzo karakuyunguruye karakujugunye ari kumuntu Kristo nyawe karimo karamushyira ahantu heza karimo karamushyira ahantu heza Imana ishimwe cyane rero iki cyorezo cyo iyo tukivuzeho tuvuga byinshi ariko noneho ngarutse hano hari na message nzaniye abanyarwanda hari na message nzaniye itorero ry'Imana hari na message nzaniye itorero rya Kristo hari na message nzaniye igihugu cyacu hari na message nzaniye Afrika ibihugu byose hari message nzaniye isi yose kanguka ukambara imbaraga nagira ngo tuyinjiremo iyo message ariko wenda tutarayinjiramo nagira ngo tubande turebe aka kayunguruzo kugira ngo katagira abantu gasigaza cyangwa se abantu bananirwa guca mu myenge yako barakora iki pastor barakora iki ko ijambo ry'Imana burya y'Imana ihishuye ikintu abari n'ibyiza byo kugira ngo icyo kintu kibe cyakurwa aka kayunguruzo ko ndi mu kuvuga umuntu wese kugira ngo agahitemo nukwemera gakiranuka mu byaba bigoye byaba bigeze akemera gukiranuka akarwana intambara nziza niyo Kristo dusaba kurwana akambara imbaraga akemera gakiranuka akemera kagaragaza ubwere bw'Imana bene data turashaka ubwere bw'Imana bugaragare turashaka ubwere bw'Imana bumenyekane bugaragare reka mbabwire itorero hari gahunda dufite nk'itorero nka tuyifite ku minara yo dukoreraho tuvuga ijambo ry'Imana hari gahunda dufite yo kwamamaza ububyutse revival buri muntu wese Imana iramuhamagara kuba umurevivalist Imana iramuhamagarira kuba umunyabubyutse Imana iramuhamagarira guhaguruka gahagarara ububyutse reka nkubwire mu garabu w'Imana tewo kugira ngo isi ibi byago biyiriho kugira ngo isi nk'iki cyorezo kiriho kiyiveho nuko umuntu wese aba umunyabubyutse aba revivalist akaba umunyabubyutse akagira ububyutse umuriro w'Imana ukaka muri we ukaka mu rugo rwe dukeneye revival kuri iyi si kugira ngo ibi byago biveho dukeneye revival kugira ngo ubu bucene ibyo tubona izi ntambara insangano amatiku nihabaho revival abantu bakagira ububyutse muri bo bakagira ububyutse mu gushaka Imana bakagira ububyutse mu gushaka mu maso y'Imana ibi byago byose ibi byorezo byose byo mubona Imana irabikuraho ububyutse ubufite bufata umuturanyi wawe ububyutse ubufite bufata umugore wawe ububyutse ubufite bufata abana bawe ububyutse iyo bufite bufata umuturanyi wawe haleluya hakabaho fellowship Imana ishimwe cyane hakabaho ubumwe hakabaho guhuza hakabaho umufuru ijambo ry'Imana rikamamara reka nkubwire iki nubwo nta muti nta rukingo rwa covid ariko ijambo ry'Imana rirahari Imana iradukiza Imana ibasha kuvura tubona Imana ariko reka nkubaze Imana yaciye inyanjamo kabiri amazi agahagarara ndakamanuka iyo Imana irahari no gukiza corona Imana yakuye amazi mu rutare ikabwira Mose ngo kubita inkoni ku rutare iyo Imana irahari ko yakiza na corona ko yakiza n'izindi ndwara z'ibyorezo ko yakuraho ubukene ko yakuraho akababaro n'agahinda iyo Imana irahari abarokore abakristo ndabasaba guhaguruka mugasenga mugahaguruka mukamanika amaboko itorero ry'Imana rikwiye guhaguruka rikamanika amaboko
rigasengera igihugu rigasengera igihugu ndongera mbisubiremo rigasengera igihugu haleluya turatanga message ku bashumba turatanga message ku itorero turatanga message ku bantu bakunda igihugu turatanga message ku bayobozi bakunda igihugu ni gihe cyo kubabona muhagaze ni gihe cyo kubabona mumanitse amaboko mugasenga imana ishimwe cyane ibyo mvuga abanyamubiri ntago babyumva ariko abanyamwuka barareba icyo tuvuga ariko abanyamwuka barakurura icyo tuvuga turi mu gihe cy'umwijima turi mu gihe cy'ibigoye Perutse kugira gahinda nyuza ahantu kuri ahantu hamwe abantu bajya banywera hasirimu banywera za cappuccino banywera za African tea banywera ama ibintu byiza n'ahantu hasirimu ndahaca mpabona abashumba mbona abashumba bari muri rwaserera bameze nk'abari muri cosmos bameze nk'abantu bari mu marushanwa yo kuvuga ndabitegereza ndavuga ntaba bapfapfi yabaga bamenyaga igihe turimo yabaga bamenyaga igihe turimo ko ari igihe kigoye yabaga bamenyaga igihe torero ry'Imana ririmo ko ari igihe kigoye yabaga bamenyaga ko isi yugarijwe yabaga bamenyaga ko imbaraga za gishitani zirimo gukora ku mugaragaro yabaga bamenyaga ko imbaraga za satani z'ubunyamaswa zirimo gukora ku mugaragaro bagahagurutse bagasenga bagahagurutse bagasengera itorero rya bagahagurutse bagasengera iherezo ryabo mana ishimwe cyane nazanye message ivuga ngo réveillez-vous nimukanguke mana ishimwe cyane ndakangura buri muntu wese hari ijambo ry'Imana rijya rinezeza mu gitabo cy'umugaragu w'Imana Yobu riravuga ngo iyo mba nkawe mba nshatse Imana reka nkubwire evangelist runaka reka nkubwire archbishop runaka reka nkubwire reverend reka nkubwire pastor igihe turi iyaba nari nkawe igihe cyo kuryama ku buri naka kivuyeho hashira itapi mu nzu imbere y'igitanda cya hashaka imana iyaba nari nkawe wa munyamasengesho we nakagombye kuba mpagurutse nubwo kujya ku musozi bitatwemerera nubwo kujya mu rusengero ariko nkajya imbere y'Imana buri muntu wese afite aho arara aho uraruka hahindura urusengero wikwitwaza ngo urusengero urafunze wikwitwaza ngo umusozi urakinzwe amasengesho aho uri hose ugomba kumenya ngo turi mu gihe kibi ugomba kumenya ngo turi mu gihe cy'imbaraga z'umwijima zirimo gukora ku mugaragaro Imana iragushaka igihe ububyutse ububyutse ntabwo tuzabusanga kuko insengero zikinguye ububyutse no muri wowe buturuka muri bibi buturuka ku kubwemera buturuka ku kumva ijambo ry'Imana icyo rigusaba Imana ishimwe cyane iyo gahunda ndagira ngo mbabwire abanyarwanda ndagira ngo mbwire abantu bumva ijambo ry'Imana bumva bafite umuhate wo gusenga iyo gahunda iriho ku isi revivalist hari revivalist team irahari irimo kwamamaza ububyutse Imana ishimwe cyane ubwitorero riryamye ubwitorero risinziriye hari abamanitse amaboko bataryama kandi abo bantu Imana izabibahembera abo bantu barimo gusengera igihugu abo barimo gusengera itorero abo barimo gusengera isi abo barimo kurwana n'imbaraga z'umwijima zirimo kuzana ibiza barahari barahagurutse Imana iragushaka ngo uhaguruke Imana iragushaka ngo uhaguruke ntabwo ari igihe cyo kudabagira igihe cyo kudabagira torero cyararangiye igihe cyo guteta cyararangiye turi mu gihe cyo kurwana turi mu gihe cyo guhirimbana turi mu gihe cyo gushaka imana kuruta ibindi byo turi mu gihe cyo gushaka imana kuruta amadolari kuruta amayero kuruta amayuan kuruta amayene turi mu gihe cyo gushaka imana kuruta amadinari kuruta pounds kuruta amashiringi kuruta amadinari turi mu gihe cyo gushaka imana nicyo kintu turimo isi nikirimo abakingutsa bazi gushaka imana bari muri icyo gihe tewe abapfapfa bari mu makawa abapfapfa bari ndabareba nk'ababara kuzi gusanga abantu bambaye ingoro bambaye kora barasutswe amavuta ya gishumba barimo baridagadura barimo kunywa ikawa barimo kunywa cappuccino barimo kunywa amasa ya banange kino kisera kigumunyo haleluya nkademo kino kisera kigumunyo banange muzukuke tuyingire mu kisera cyo rutaro rwama cyo rutaro rw'umuyo mutukuvu urutaro rw'umuyo spiritual warfare turi mu gihe cyo guhaguruka réveillez-vous nimukanguke
torero murasinziriye mani irimo irabagaya gusinzira imani irimo irabagaya kudamarara ariko abashumba ko kukajya kwicara ukajya kwicara ukuri cappuccino ukajya kwicara kuri african tukajya kwicara kuki itorero risiri yabananga itorero rihangayitse igihugu gihangayitse itorero ribabaje ni gihe cyo gushaka mu maso y'Imana ni gihe Imana iguceneye ni gihe Imana ikeneye uruhare rwawe ntabwo ikeneye n'abashumba gusa buri muntu wese hari Imana iragushaka Imani hanyuma yagapfukamunwa hanyuma yagapfukamunwa ndagira ngo mbabwire ijambo rikomeye aka kayunguruzo kazajugunya hanyuma yagapfukamunwa tugiye kubona abantu batari bazwa ari bo bafite ijambo I have a dream hanyuma yagapfukamunwa tugiye kubona abakozi b'Imana b'imbaraga hanyuma yagapfukamunwa tugiye kubona aba evangelist b'imbaraga Hanyuma yagapfukamunwa tugiye kubona imirimo y'Imana. Tugiye kubona abagabo b'Imana bakorera Imana by'ukuri. Kano kayunguruzo karimo karahita. Kano kayunguruzo ubu buhanuzi burakomeye. Imana izanya kayunguruzo kuyungurura. Imana izanya reka mbivuge mu ijwi rikomeye. Umuntu wese undeba ndagira ngo nkubwire ngo Imana izanya kayunguruzo. Irimo irayungurura karimo karaca mu ngo karimo karaca mu bashumba karimo karaca mu banyamasengesho karimo kar ni kagusanga uri mu migati hariya zabaga urimo kurya za hambaga unwa n'ibyayi naki karakujugunya mu bimana izakoresha hanyuma yakayunguruzo ntabwo urimo itorero ry'Imana ni mukanguke yabaga ibyo nabonaga nawe ari byo wabonaga Hiyabaga mwabahanuzi mwe mwigitaba prophet ibyo ndimo kubona aribyo mwarimo kubona ndabona abantu bari badamaraye bajya kuzindi sheni barimo kutamarara ngo dore uko nakundanye n'umugore ngo dore uko byagenze nkabona baryamanyeho mwabapfapfa mwe icyababwira ko iminsi yanyiri ibarirwa ku ntoki mwaraguye ntimwabimenya mwarapfapfanye imana irashaka abakozi b'imana bamenye igihe barimo imana irashaka abakozi b'imana bamenye igihe isirimo Imana irashaka abakozi b'Imana kumenya haleluya Ijambo mvuko rivuga ngo ndi mudahaguruka ngo mukore ibiti n'amabuye bizakora batewa aba bazakora abandi n'abandi bazakora turi mu gihe Imana irimo gukoresha ibiti n'amabuye bashumba mu nyumve iyaba nari nkawe nagashatsi Imana Nagashatse mu maso hima tabwe imbaraga z'Imana njya kuzikura muri kasidoro iri yikinze tabwe imbaraga z'Imana njya kuzikura muri paruwasi iri yiki no zirahari zirava mu ijuru haleluya reka dusome ijambo ry'Imana ngaruke muri message ngicukumbure turasoma ijambo ry'Imana Diri muri Yesaya ibice 52 turasoma umurongo wa mbere ayawe ushaka gusoma icyo gice cyose agisome kuko message irakomeye turasoma ayawe niyo nagendereye Imana yampaye iki gice kuva ku murongo wa mbere kugeza kuwa 12 ariko ikigice irambwira ngo vuga ayawe ariko uyu somye uratinya benedata nige cyo kuva kumarira tugapfukama nige cyo gusenga nige cyo gushaka imana nige cyo kutaryama nige cyo kudasinzira nige cyo kurara muri compound yawe ukahindura ubutayu ugasenga pana kuvuga ngo najya gakanyara najya gapaya mountain ibuna no mu gipangu muri compound ukwiye kuzengura kusenga uvunagura imbaraga z'umwijima uvunagura imigambi ya satani uvunagusa kandi reka mbabwire mwabantu mwe bamwe bagiye gutungurwa babona aka kayunguruzo kabageze ndabivuga nk'umunyabwenge
ndabivuga nk'umushumba z'ubwenge ibyo ndimo kuvuga ndabizi ndabivuga nk'umushumba ufite ubwenge byawe n'Imana dore ishambo ko rivuga Isaiah chapter 52 verse 1 Isaiah chapitre 52 verse 1 Hallelujah Umva ko havuga kanguka kanguka wambara imbaraga zawe Siyoni ambara imyambaro yawe y'umurimbo reka ndekeraho ni aya mbwiye ibindi birwaneho ibindi birwaneho kanguka dahira ko bwa butaba bwa Yehova witness mwajyaga mucaho buvuga ngo kanguka mutagiye kongera kubugura nako kubushaka nta naho mubona ba Yehova bagacye bati ni mukanguke sinikanguke bakabyandika mu ndimi zo igifaransa cy'espanyol igicongereza ikinyarwa indimi zose ziri kwisi mukanguke reveyevu mukanguke yakada ntabwo barasinziriye bantu bari mu bimansuro barimo kumansura haba Yehova bati ni mukanguke bati turi kumansura biraturyoheye yo bati ni mukanguke baterekareka ikirahuri kiraturyoheye bati ni mukanguke bati woya we bati nayo tikirabu bati yo bati gare ngo kunyonga ngo igare ndirimbo z'abapagani ngo kunyonga ngo pagani wiryo gare uzari nyongeraho ko kawe kagaragaje Ha! Ngo kunyonga igare bandi nabo bari mu bupfapfa bari mu ikora nabuhanga ry'amafuti yo ndagira ngo mbabwire beneta hari mbuga nkoranyambaga nzikunkurikirana hareba abashumba ibyo bavuze by'amafuti by'ubupfapfa by'ubupfayongo by'ubugoriki by'imitekerereze yabo mshisi ni ujye umbwira akambwira ati ariko se waburana n'ibicucu nangere kangere mu ryampyisi pastor Ezra mpyisi mushumba nkunda ati wavugana n'ibicucu kabireba ibyo birimo kuvuga by'amanjwe kabireba wareba igihe icyo igihe turimo iki gihe gikeneye abantu nka ba Eliya abantu nka ba Rudomoro bagiye kukivamo bagiye kukigwamo dukeneye turi mu gihe kigwe turi mu gihe sibabaye turi mu gihe isi iha iki ihangayikishije abanyamasengesho Nibura umunyamasengesho w'ukuri réveillez-vous Menye iyi gahunda iriho ya revival Bababwira bati ni mukanguke baterekare Bantu bagataha amakwe bati ukabona amakwe yatwaye abantu ukabona indajya gukugira gute za bride shower za baby shower zaki bari bantu hari mujyo barimo muri za baside bari mu biki n'ibiki icyo gihe cy'imiteto kigiye kurangirana n'aba ni gihe cyo guhaguruka tugakanguka ni gihe cyo guhaguruka tugakanga tukamamaza imbaraga tukama dore ijambo riri ku isi Revive, ubu byutse nicyo kintu turimo kubwira buri muntu wese bakozi b'Imana bayobozi muyobora inzego zitandukanye mukanguke turi mu gihe kigoye mukanguke tugeze mu gihe Imana ikeneye uwari umuntu umanika amaboko akamanika amaboko kubwa abana be kubwa urubyaro rwe kubwa igihugu cye kubwa itorero rye kanguka ngo kanguka wambare imbaraga zuku kagwe wa Uganda kino kisera cyo kunonya masuka katonda kino kisera kigumunyo oxinge bisere birarabye twahisemo mwanyinas
Muburizi w'injiri zukuka zukuka Benedata kanguka shamba ry'Imana avuga ngo yewe usinzire we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira kanguka uzuke zuka bantu barapfuye bari mu bishaka bantu barapfuye bari mu bitagira umumara abantu barapfapfanye usigaye ushaka intore y'Imana ukayibura cyakoze impa turi mu gihe cya rya jambo Yohani Batiste yavugaga avuga ngo kuva mu gihe cya Yohani Umubatiza ubwami bw'Imana ni Matayo wabivugaga ubwami bw'Imana buratwaranirwa ngo kandi ntwarane zigugishamo imbaraga intwarane ni igiye gusigara babandi bari barishizeho amavuta abandi bari barigizeho bari haya matitire aremereye nyamuneka babandi bagendaga bambaye ingofero z'ibitangaza babandi bagendaga bata igihe kigiye kubaha inyusa kanguka umuntu nyumva ndavuze ngo kanguka ambari imbaraga ambari imbaraga ore moshendere bakoriye baba ambari imbaraga ntuse kumpa komantari y'amafuti kuko izo ntazo dukeneye kuko ayo mafuti yawe ugiye kurangirana nayo ambari imbaraga rindere boshekere bakori mama ambari imbaraga igihe cy'impaka ntabwo kigihari ambari imbaraga igihe cyo gupingana ntabwo kigihari ambari imbaraga igihe cyo kunyomozanya ntikigihari ambari imbaraga igihe cyo ayi igihe cy'icyo ntabwo gihari gihe cyaragusize garuka ku birenge bya Kristo umwami garuka ku birenge bya Kristo Yesu akumurikire niburi herezo ryawe ribe ryiza tubabwira nimukanguke bakari bati rumugira uraryoshye tubabwira nimukanguke bati kafeyine ni kafeyine ni sinzi uko babyita kokayine bati ziraryoshye nimukanguke mugo sinjya mbimenyamuneka mbyumva nte polisi bitubwira bati ngo hari yo byabwenge byitwa gutya na gutya nimukanguke bati muri turira turyohe nimukanguke bati tunuririra turyohe nimukanguke bati binibi biraturyoheyeza yo ye muntu ziraryoshye sinakubwira abagore bararyoshye abana bari mu mujyi kwa rubangura bararyoshye hajibambiwe igihe cyawe kirarangiye Isira ryoshye bakayicuranga ngo isira ryoshye we bapfapfa nimukanguke mukonda utira ryoshye kuyambara nimukanguke kadashe yazira turyoheye kuzambara nimukanguke amacupa amapantaro y'amacupa nimukanguke kora zira turyoheye nimukanguke kwambara mini zira yo ugiye kubura uzambarira bene data torera ry'Imana nimukanguke wavuga araho nigeze kuri arova nayiti ndimo kubabwira nti nyamuneka nimukanguke mu pastor arambwira ati nari nzi kuri bwitangisha nibura miliyoni eshanu kubera abantu nari nahamagaye none dore ibintu nkoreye kandi maze kubyara umusaruro abantu bakuyemo za prudence abasore bari bawe hanye gahunda n'abakobwa ko bari buvemo bajya bagenda utu bajya gusambana ndabarihanishije barakijijwe undi arambwira ati ibintu nkoreye wa muntu we abapfapfa ati wari guhanura abantu ko bagiye iburayi abantu barapfa nabo wari guhanura ko abantu bagiye muri Amerika naho barapfa wa mupfapfa we wari guhanura ko abantu bagiye Australia wari guhanura ko bagiye Dubai wari guhanura ko bagiye Asia runaka mu bice runaka naho abantu barapfa ariko hari ukidapfa ubugingo buhora iki si ikinyamakuru cya gospel nubwo nyirayo ari umukristo ari umurokore ariko aratwemereye kugira ngo iki kiganiro gicaho gitambuke bantu bari muri byo birakaze umuntu wese arimo arakirikaho byakomeye bati tuguye umuntu gitumo nyamuneka si kugwa gitumo ntacyo biri bumarira igihugu kugwa umuntu gitumo ntacyo biri bumarira itorero nyamuneka yabaga waruzi igihe turimo ko cyari kigoye
bantu bari mu bupfapfa abantu barimo barakina amakomedi y'ubupfapfa bantu bari mu mahoteli barimo barapfapfa natureba itorero ry'Imana rirebera nyamuneka nimuhaguruke nyamuneka nimuhaguruke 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 Imana iradukeneye nudahaguruka ndahaguruka n'abana banjye ndamba nka cyagihe umugaragu w'Imana yavugaga ha Yosuwa arababwira ariko nimudahaguruka nimudahaguruka njyewe n'inzu yanjye mfite abana bangahe njyewe n'urugo rwanjye turahaguruka muratubona mu muhanda turimo kwamamaza ubutumwa muratubona turi mu muhanda turimo kuvuga abantu bakanguke bakanguke bagane Kristo niwe wabarengera torero ry'Imana nimudahaguruka ngo muhagarare mubwire abantu kureka ibyaha mubwire abantu gukundana mubwire abantu kundana mubwire abantu urukundo mubwire abantu urukundo Ikimana yadutumye nukubwira abantu urukundo Ikimana yadutumye nukubwira abantu gukundana kunda mugenzi wawe nkuko wikunda niryo tegeko twamamaza habwe igihe cyo kurindagira gihari habwe igihe cyo kurindagira gihari hagiye cyo kurindagira gihari siraryoshye ubiraryoshye bahanzi muhanga murebe iby'ibihe mu gahanga nimuduhangira indirimbo z'iki gihe aho bona umubyari mu kubyara umwana akamwita agapfukamunwa Fabrice ubwi siraryoshye aho umubyari mu kubyara umwana akamwita guma mu rugo Sandrine ubwi siraryoshye aho umuntu arimo kubyara umwana akamwita ngo COVID ha isiryoshye nyamuneke cyatubwira ukuntu 2020 yari imeze ya bantu baraye bavuga bati igihe cyacu cyo gusubizwa kirageze ariko twagiye kubona tubona 2020 kituzaniye n'iki noneho Imana iravuga ngo nimukanguke ndabwira abanyabwenge ndabwira bita ku iherezo ryabo ndabwira abantu barimo kureba aho isirimo kugana isi yose irahangayitse koko tego ni gihe cyo kurya imitsima imitsima ikaranze ni gihe cyo kurya imitsima isembuye ni gihe cyo kunywa ibi ndashima leta yababwiye ati inzoga murasinywira he noneho emejo dufite leta mu kanya iri butubwira iti noneho na burarirwa mube mutubabariye mutazisohora mu madepo musohora amafana murasinywa hehe za tunuri turashima leta irimo kurwanya izo tunuri buri tubari twose mu makaritsi urasanga badufunze nyamuneka ahubwo iyomba nkawe nagashatse Imana iyomba nkawe nagashatse Imana hari utubari tw'utubenzi turimo kotsa utubenzi mubona tubenzi ukabona umugore ari mu kabenzi ati nyamuneka ati ntungurira kabenzi cyakora urabikora ukubikora ni ugusambana ati ntungurira ikiro cy'akabenzi ati rwose ndaguha neza ndakugira gute nyamuneka wa mupfapfa we igihe cyo kwakira Kristo ni iki akabenzi kari karatwaye abantu zingaro zari zaratwaye abantu ati bunaka haba zingaro iryoshye kirayi kiryoshye kiba isifi iryoshye yokeje inkoko iryoshye bahanaha nyamuneka ni igihe cyo kugana mu maso y'Imana habwa ari igihe cyo gusama iherezo ryawe rirageze Kristo niwe wakurengera Kristo Yesu niwe wagutabara igihe cyo kudamarara bantu baradamaraye ni igihe cyo gushaka Imana message ndayitambukije Imana kanguka wambara imbaraga zawe siyo niwe iya kabiri iyomba nkawe bakozi b'Imana bayobora igihugu bayobora ibihugu bayobora imiryango itandukanye imiryango mpuzamahanga iyomba nkamwe nagashatse Imana bayobozi muyobora inzego zitandukanye abayobora inganda abayobora amakampani iyomba nkamwe nagashatse mu maso y'Imana kandi uri buvugira ubusa ku musozi
iyo mba nkamwe nagashatsi imana iyo mba nkamwe nagapfukamye imbere y'Imana nkamarika amaboko ntabwo ari no modire ntakongera gukererwa muze mugane Kristo muze mwiruka mugane Kristo abarengere muze mwiruka mugane Kristo ha ngo no wayibarize inkujya abantu bamuseka no wayibarize inkujya abantu bamuseka no warabaza yemwe inkuje twarayibasha yangizwirwe mu ngore wanje nabana n'umuryango twarayibasha nayibasha abantu badamaraye nayibasha abantu bari mu wano mu kibuga bevuga ne motoka zebeyi hayibambe ayinya twarayibashe nsarango no wimurya yibasa nsarano wimurya yibasa mugora akajya kuvoma akamuzanira utuzo akamuha akamuzanira akamuzana ibikarabi ya Yusu y'amazi yo kunywa akamuzanira ikarabiye Yusu y'amazi yo kunywa bana bakamuzanira abantu bakahaca bati no wani igicucu ntuzakine n'ijambo ry'Imana buzima bwawe bwose ujye wubaha ijambo ry'Imana bakuru b'ibihugu barayubaha tujya tubona amasengesho ahuza ukabona umukuru w'igihugu yagiye gushaka Imana ukabona umuryango ukomeye wagiye gushaka Imana ukabona abami bagiye gushaka Imana ariko wabona umuntu w'umutindi w'umupfapfu ukabona iby'Imana yabikerensheje iyo dusomye ijambo ry'Imana mu bami ba mbere ngira ngo ibice bitatu tuhasanga inkuru ya Salomon umwami Salomon Suleyimani ngo ajya gushaka mu maso y'Imana y'umwana mutoya akambaye ibitambo y'Imana iratangaje mana bami bashaka bajya gushaka bakomeye abayobozi b'ibihugu bakayishaka ni wowe uyikerensa mana itanga amahoro mana yicigakiza mana ikura umutindi mu mukungugu umva ukuntu yihana yayiririmbye ikura abatindi mu mukungugu ikabatumbageza ikabashyazanya n'ibikomakoma imana ikura umuntu mu busabusa ikamugira intwari Benedata Nimukanguke dukorera imana mukanguke itorero ry'Imana ndabakanguye Nimukanguke muhaguruke musenge tubikore nkuko leta ibitwemerera kuno none se insengero yes kandi natwe turabibona ariko se kuri social media kuri telefone yawe ubwiriza abantu bangana leta iratwemerera gutanga ubutumwa dutanga ubutumwa mani baho umugisha reka nsenge data ndagushima kubwa igihugu data ndagushima kubwa itorero data ndagushima kubwa buri muntu wese unyumvishije reka mbona abantu baza kubirenge bya Kristo reka mbona abantu baza kubirenge bya Kristo reka tubone abantu bahindukira reka tubone ubumwe bw'amatorero umwami Imana yacu buhaguruka bugasenga reka tubone abashumba bamanika amaboko bafatana urunana bakamanika amaboko reka tubone abayobozi bahaguruka bagasenga mwami reka tubone itorero ryawe reka tubone abantu bakomeye bahaguruka bagashyira hamwe reka tubone inzego z'umutekano zishyira hamwe zigashaka Imana reka tubone mwami revive igera mu nzego za police ikagera mu nzego z'igisirikare ikagera mu nzego z'umutekano ikagera mu nzego za guverinoma ikagera mu nteko ishinga amate ikagera ahantu hose hakabaho revival hakabaho ubumwe hakabaho ubwiyunge hakaba amahoro hakaba umunezero hakabaho iterambere hakabaho amahoro hakaba mwami amasengesho ahindura abantu akabakura mu pshaha bakava mu byaba kakira Kristo mu mwami n'umucunguzi wacu turashaka itorero rya Kristo ko rikanguka dukangure papa reka matabaza yazimye yongera kongezwe n'imbaraga z'Imana reka matabaza yazimye impano zazimye zongera zikanguke reka abakozi b'Imana bongere bakanguke bamenye ko igihe turimo ari cyo gushaka Imana turasengera igihugu cyacu umwa turasenga amahoro turasenga ubumwe turasenga ubwiyunge turasenga ubutabera turasenga umunezero turasenga ibyiringiro mu gihugu cyacu turasenga amahoro mwami duhagaritse intwaro yose y'umwanzi duhagaritse imbaraga za gishitani kuri iki gihugu ubu butaka ne wabuduhaye ne waduhaye igihugu ne waduhaye igihugu mwami turagisengera mu izina rya Yesu turasengera abakiyobora ijambo riravuga ngo ubwami bwose buva ku Mana turabusengeye mu izina rya Yesu Kristo
data turakwinginze mu byose bw'amamare bw'amamare ku mugabo n'umugore bw'amamare ku mukungu n'umukobwa bw'amamare ku mukungu n'umukene bw'amamare kukomeye n'uworoheje mu izina rya Yesu turagusaba iyi message aho izagera ihagurukira ihagurutsa abantu mu kwegera Kristo mu kumenya igihe bahagazemo mu izina rya Yesu urakoze nyakubaha tugusabye igihugu cyiza tugusabye igihugu mwami imana yacu gifite umugisha n'umunezero turakwinginze cyicorezo kiri kuri yisi mwami duhagaritse corona turasenga nk'itorero turasenga nk'ubwoko bwa mu izina rya Yesu Kristo buri cyorezo cyose kijya kibasha gukangwa n'imbaraga zawe horne moshekere bakora imashendere baba turagusabye kugira ngo yigaragaze dusabye umugisha nyiri kinyamakuru umubavu TV tewe mwana turamusengera muho umugisha wemere ijambo ry'Imana guca ku kinyamakuru muho umugisha n'urugo rwe muho umugisha n'umuryango we mu izina rya Yesu komeza uduha amahoro kandi uduha umucyo ku gihe uduhera imvura ku gihe mu izina rya Yesu amen reka natuze iyi message igendana no kwatura reka nature natuze abantu wowe umaze kumva ko hari icyo iyi message gukozeho manike kiganza uvuga uti mwami Yesu nshiye bugufi sinzwe n'ijambo ryawe naraguye navuye mu byizerwa ngarura mu nzira yawe mbabasi kuko naratsinze mbabarira kurenganya mbabarira mwami imana yanjye gukiranirwa kose umpindure umwana wawe urebuka mwishimira urakoze nteye intambwe imwe 99 sinazishoboza ariko ndagusabye izo zitere mazunyakire umpe ubugingo buhoraho unkure mu gitabo cy'urupfu unyandike mu gitabo cy'abaragwishuru ndagusabye kugira ngo ikimenyetso cy'abacungurwa cy'amaraso Yesu Kristo kibe ku buzima bwanjye nabanje ni mu izina rya Yesu ndasenze amen Imana ibahumugisha shalom shalom.